Twongeye kubasuhuza mwese muteze amatwi ikiganiro Sobanukirwa, aho tugiye kubagezaho byinshi ku kirungo cya magi kivugwa ko cyaba gitera indwara ya kanseri. Hashize igihe hakwirakwira inkuru y'uko gukoresha ikirungo cya magi byaba biri mu bitera kanseri, ndetse bamwe bagiye babivugaho kenshi, dore ko ikijyanye na kanseri ubu gitinywa cyane. Nyamara buri wese yabivugaga uko yiyumva cyangwa se uko abyumva bitewe n'uko yaramutse. Gusa muri iyi nkuru yacu tugiye kubereka hamwe cyangwa se turebere hamwe amashirakinyoma ku bijyanye na magi, tumenye niba koko ari mbi tuyireke cyangwa se niba hari igipimo ntarengwa dusabwa gukoresha. Aha ho turi bwibaze ibibazo byinshi, turebemo ko magi yaba itera kanseri se, turebe ese kanseri iterwa na magi ni kanseri y'ubuhe bwoko, ese ikoze mu biki, ese mbese twibaze ibibazo bitandukanye ku kirebana na magi no kuyikoresha, ndetse n'ingaruka zishobora kuva mu kuba umuntu yayikoresha cyane. Aha abantu baribaza bati ese magi ikoze mu biki? Iki kibazo kugisubiza niho hari izingiro ryo kumenya niba koko ari mbi, dore ko ibigize iki kintu aribyo biba byiza cyangwa se bikaba bibi. Mbese ikintu umenya ko ari kibi cyangwa se ari cyiza ari uko ubanje kumenya se bimwe mu bikigize ni ibihe, kigizwe n'iki, gikoze mu biki, komponenti zacyo ni izihe. Iyo usomye ku gapaki ka magi usanga irimo ibi bikurikira. Ubundi muri magi icya mbere dusangamo nuko habamo umunyu urimo iyode cyangwa se bimwe mu cyongereza bita iodine. Ikindi cya kabiri dusanga muri magi habamo isukari, amashuga. Ikindi cya gatatu hakabamo ibyongera icyanga n'impumuro, aribyo bita monosodium glutamate disodium. Ikindi dusangamo icyo bita inosinate disodium guanylate, tugasangamo amido yo mu bigori. Muri magi habamo amavuta y'amamesa yongewemo hydrogen cyangwa se hydrogen, akaba ibinure bigerekeranye, icyo bita transfat. Mu kirungo cya magi ibindi dusangamo ibikomoka kuri soya, dusangamo n'amazi, tugasangamo n'icyo bita irangi. Iryo rangi baryita ammonia caramel. Mu bigize magi harimo n'ibitunguru, hakabamo ferric pyrophosphate, hakabamo soya lecithin, hakabamo n'ibirungo bya white pepper, chili na clove. Ntitwakwibagirwa no kubabwira yuko mu birungo bya magi haba harimo n'ibikurwa mu musemburo. Tukimara kurebera hamwe rero ibi bintu bigize magi cyangwa se ibyo usanga muri magi, dushobora kwibaza tutese ese koko magi ni mbi? Aha rero niho ruzingiye. Aha niho ikibazo nyamukuru kiba kiri, kuko mu bigize magi tuvuze haruguru ibiteje ikibazo kurenza ibindi ni bitatu. Muri ibyo bitatu twavuga ko icya mbere ni umunyu. Icya kabiri mu byo twavuze haruguru twabonye ko biba muri magi habamo monosodium glutamate, ariyo mu magambo ahinnye bita MCG. Icya gatatu dusangamo nuko dusangamo amavuta y'amamesa cyangwa se ibinure bigerekeranye. Tubibutse ko turi gukomeza kurebera hamwe amashirakinyoma ku kirungo cya magi gikunze kuvugwaho na benshi, bamwe bakabivuga uko bishakiye nta bushakashatsi bakoze, abandi bakabivuga uko babyumva, abandi bakabivuga batera abantu ubwoba. Ariko kuri ubu ngubu, nyuma yo gusoma ibitabo bitandukanye, gukora ubushakashatsi bwimbitse, tukarebera hamwe, tugacukumbura, niyo mpamvu twahisemo kugira ngo tubakorere ikiganiro kuri magi, n'abateka n'abagikoresha bamenye se twahagarika kugikoresha, se twagikoresha ku yihe ngano, se ese koko ni cyiza, ese koko ni kibi, ese ibibi byacyo ni ibihe, ese wabyirinda ute, ese wakoresha iyihe ngano? Ibyo mu by'ukuri nibyo tugiye kurebera hamwe kugira ngo turusheho kubungabunga ubuzima bwacu kandi ibintu bikomeze kugenda neza. Uko twabivuze haruguru, mu bigize magi tuvuze mu bigize magi biteje ikibazo tuvuze kurenza ibindi ni umunyu monosodium glutamate MSG n'amavuta y'amamesa cyangwa se ibinure bigerekeranye. Kugeza ubu ntawe uyobewe ko umunyu mwinshi atari mwiza ku buzima bwa muntu, dore ko ari isoko yo kurwara umuvuduko udasanzwe w'amaraso, na cyane cyane ko uwo basanzemo iyi ndwara y'umuvuduko w'amaraso bamusaba guhita ahagarika umunyu. Ibyo ni ibintu tumenyereye cyane, kuko no muri karitsiye umuntu atuyemo ntushobora kurenga metero 100 cyangwa se 200, wenda na 500 hatarimo umuntu urwaye umuvuduko w'amaraso. Rero umuvuduko w'amaraso uri muri zimwe mu ndwara zitandura ariko zugarije abantu cyane, ndetse zinahitana benshi, kuko zitera ibibazo byinshi birimo n'impyiko, umwijima, guturika kw'imitsi y'ubwonko, aho umuntu ashobora kurwara stroke, kumva ko no gupfa cyangwa se gutakaza ubuzima biba biri kuri risike yo hejuru. Ubushakashatsi buravuga buti rero ibi bituma gukoresha amagi cyane bishobora kongera ibyago byo kurwara umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ikibigira ikibazo ni uko usanga dukoresha amagi nyinshi mu ifunguro rimwe, kandi na magi ebyiri gusa ziba zamaze kurenza igipimo cyemewe cy'umunyu, dore ko mu biyigize hafi 70% ari umunyu. Ubundi ku bantu bateka bakoresha amagi, iyo washyizemo umunyu mwinshi, umunyu uringaniye, ukaza gushyiramo za magi, uza gusanga umunyu wabaye igisoryo cyangwa se wabaye mwinshi warengeje. Kubera iki? Kubera ko magi ubwayo 70% nk'uko twabibonye igizwe n'umunyu. Ikindi twagarukaho ni uko MSG imwe twavuze haruguru, iyi nayo iboneka kenshi mu biryo bipfunyikwa, ni mbi cyane, noneho yo ikaba mbi cyane no ku bana bato, mu ndwara zinyuranye ishobora gutera mu gihe ibaye nyinshi, turaza kuzireberera hamwe. Mbibutse ko MSG ni mu magambo ahinnye, aho twavuze ko mu magambo arambuye yitwa monosodium glutamate, ikaba iri mu bintu bigize magi twavuze haruguru ndetse biteje ikibazo kurenza ibindi. Noneho nk'uko tumaze kubivuga, ishobora gutera iyi ni mbi ku buzima bwa muntu, ariko noneho bikaba akarusho ku bana bato, ho ni mbi cyane, kuko mu ndwara zinyuranye ishobora gutera mu gihe ibaye nyinshi harimo kwibasirwa na sima, kugira umubyibuho udasanzwe, kugira umubyibuho ukabije, kurwara kanseri, ariho n'iki kiganiro cyari gishingiye, kurwara umutwe udakira ndetse w'uruhande rumwe, guhorana ibinya bidashira, ugasanga umuntu ameze nk'uwagagaye ahorana ibinya, kugira ibibazo byo guhumeka, mbese mu buhumekero ugasanga ni ikibazo, agahora arwara mu myanya y'ubuhumekero, akajya kwa muganga bakamushyira ku mwuka, bakamwongerera umwuka. Umuntu ukoresha kino kirungo nyine ashobora kugira ikibazo cya depression. Depression tubibutse ko ari agahinda gakabije. Ugasanga umuntu ahorana agahinda gakabije kubera iyi MCG. Ushobora kugira ikibazo cyo kwishimagura, gutera nabi k'umutima, umutima ugatera nabi, ugatera uko utari usanzwe utera, bishobora gutuma utera gahoro, umutima mu gihe utera gahoro ugatuma amaraso atagera mu bice bigize umutima, umuntu akaba yarwara, yagira n'ikibazo cyo kurwara umutima, umutima ushobora kuba wanahagarara umuntu agahita yitaba Imana. Ikindi kintu dusangamo ni uko umuntu ashobora kurwara indwara yo gususumira, ugasanga umuntu arasusumira, wafata nk'igikombe cy'amazi ugiye kunywa, kubera gususumira amazi yose akaba yameneka. Umuntu akajya agenda atetema nk'uwanyweye itabi ryinshi cyane, nk'umuntu umaze imyaka 30 anywa itabi. Ikindi kintu ni uko umuntu agira ikibazo cyo gucika intege, umuntu agahorana intege nkeya, abantu bakibaza se uyu muntu ntarya, uyu muntu se mbese niba hari n'akazi afite, ugasanga ahorana intege nkeya, ugasanga nta kabaraga yigirira mbese. Rero ibi ngibi tukimara kubibona, ubanza ariyo mpamvu nyuma yo gufungura ibirimo magi usanga umuntu yacitse intege, usanga umuntu yacitse intege, ntabasha kuba yagenda, rimwe na rimwe akahita afatwa nanone n'ibitotsi, akumva niba yari ari no mu kazi akumva akeneye kubanza kuruhukaho. Noneho reka tugere kuri ya mamesa yongewemo hydrogen cyangwa se hydrogen. Ibyo ngibyo mu yandi magambo duhita tubyita ko ari ibinure bigerekeranye. Umuntu aba yiyongereye ibinure bigerekeranye. Ibi binure bigerekeranye rero byabaye isoko y'indwara zinyuranye z'umutima, bituma imiyoboro y'amaraso ijyamo ikimeze nk'ingese, nuko bigatera kuzamuka kwa cholesterol mbi mu mubiri, amaherezo bikabyara indwara zinyuranye z'umutima, ndetse bishobora no kubyara indwara ya stroke. Twabivuze haruguru, kuko iyo umuntu agize ikibazo cy'umuvuduko udasanzwe w'amaraso, ibyo bishobora gutuma uwo muvuduko uremerera imitsi ijyana amaraso mu bwonko, iyo mitsi igaturika. Iyo mitsi yaturika, amaraso akahita anyanyagira mu bwonko mo indani, umuntu agatakaza ubwenge, akagira stroke. Indwara ikirwa, iyi ndwara ya stroke ikirwa na bake mu bayirwaye, dore ko ari uguturika cyangwa kwifunga k'umutsi munini ujyana amaraso mu bwonko. Nyuma yo kurebera hamwe buno bushakashatsi kuri magi, tukareba ibiyigize, tukareba ibyo ishobora guteza, tukareba ingano yayo mu gihe umuntu yafashe nyinshi, twagirwa inama se dushobora kwibaza tuti none dukora iki? Iyo bigeze aha ngaha rero hakora umutimanama wa buri muntu. Hari abavuga ngo ni hahandi amaherezo tuzapfa, nta myaka 100. Gusa bo ntitwabura kubibutsa ko nubwo gupfa ari rimwe, ariko nanone gupfa uzi ko bitewe n'uburangare bwawe birababaje. Kuri birababaje pe. Yego nta myaka 100, ariko nta mpamvu yo kwiheba ngo nta myaka 100, imyaka 100 ushobora kuyigira ukanayirenza. Inama twatanga rero hano ni izi zikurikira. Magi iba mbi cyane iyo ikoreshwa kenshi kandi igakoreshwa ari nyinshi, byibuze agakibe kamwe kayo mu ifunguro karahagije, nabwo atari buri munsi. Uretse na magi gusa, mu kugura ibirungo irinde ibirimo amarangi, wibuke ko na magi birimo kuko twabibonye haruguru. Irinde ibirimo amavuta y'ibimera by'umwihariko amamesa, huile de palme. Irinde ibirimo glutamate yongera icyanga. Shakisha ibibonekamo umunyu muke, ibande ku biboneka mu bimera, karoti, ibitunguru, thyme. Shakisha ibirimo ibigize ingredient bikeya.